Yesu ashimwe. Twongeye kugira amahirwe yo kongera kuvugana namwe ku ijambo ry'Imana. Ariko mbere ya byose ndagira ngo mbasuhuze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Dore ko hashize igihe kirekire tutavugana, tutabonana. Ndagira ngo kuri uyu munsi tuganire ku magambo y'Imana cyangwa ku ijambo ry'Imana. Ijambo rirakiza, ijambo rirabohora, ijambo rikora ibikomeye mu buzima bw'umuntu. Kuko ijambo ry'Imana niryo ryaremye isi, niryo ryaremye ijuru, niryo ryaremye iboneka rirema ibitaboneka. Uyu munsi rishobora kurema ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe, nuryitaho, nuryumva, nuriha umwanya mu buzima bwawe. Kuko kenshi na kenshi abantu kubera kutumva cyangwa kudafata umwanya no gutekereza ku ijambo no kutarikurikirana no kutariha umwanya n'agaciro, bituma kenshi na kenshi babaho mu buzima batakagombye kubaho. Rero muri iki gitondo ndagira ngo nkusabe untegere amatwi yawe, wumve gusenga, wumve ijambo ry'Imana ngiye kuganira nawe. Rirafasha ubuzima bwawe, riragukura ahantu, rigushyira ahandi. Ku bantu rero batanzi, nitwa Pasiteri Niyonagira Lucas, umushumba w'itorero rya Eglise Vivante Mondiale. Uyu munsi naguteguriye ijambo ryiza kandi riri buze gufasha ubuzima bwawe. Ndagusaba kugira ngo untege amatwi uyu mwanya mutoya tugiye kuganiraho ku ijambo ry'Imana. Ndabizi neza ko hari icyo ribuze kukungura, hari icyo riribuze kugufasha, riribuze kukubaka, riribuze guhindura ubuzima bwawe. Tugiye gusoma mu gitabo cy'abacamanza igice cya gatandatu guhera ku murongo wa mbere. Ni inkuru z'Abisirayeli mu gihe cyari gikomeye, mu gihe bari babayeho mu buzima bugoye, bisa nk'aho Imana yabahanye, bisa nk'aho Imana yabaretse. Ariko Imana ntabwo igireka abantu bayo, kireka abantu bayo iyo bayiretse cyangwa bakayita. Reka dusome. Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka, Uwiteka abahana mu maboko y'abanzi y'Abamidiyani imyaka 7. Nuko Abamidiyani banesha Abisirayeli, batera Abisirayeli gushaka aho kwihisha mu bihanamanga no mu misozi no mu muvumo no mu bihome. Kandi Abisirayeli barangizaga kubiba Abamidiyani, bakazamuka n'Abamereki n'Abiburasirazuba bakabatera, bakagandikayo bagasiribanga imyaka yabo uko kugeza igaza. Ntibabasigire n'uruminja, naho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu Bisirayeli. Bazamukanaga n'amatungo yabo
n'amahema yabo basaga n'amarumbo y'inzige ubwo ubwabo n'ingamiya zabo ntibyagiraga umubare bazanwaga no kurimbura icyo gihugu nuko Abisirayeli bariheba cyane ku bwa Midiyani baherako batakambira Uwiteka icyo gihe Abisirayeli batakambiye Uwiteka ku bwa Midiyani Uwiteka batumamo umuhanuzi arababwira ati Uwiteka Imana y'Abisirayeli iravuze iti nabakuye mu gihugu cya Egiputa no mu nzu y'uburetwa nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'abarenganyaga bose mbirukana imbere yanyu mbaha igihugu cyabo ndababwira nti ndi Uwiteka Imana yanyu namwe mukaba namwe mwekubaha imana za Amoni bene iki gihugu murimwo ariko mwanga kunyumvira aya magambo dusomye hari ibazo bimwe abantu bahura nabyo ariko bidaturutse kuwiteka ahubwo bitewe n'uburyo bagendana n'Imana mu masezerano Imana yabasezeranisha aha tubonye yuko icyateye abana b'Isiraeli cyangwa abanzi babo kubagiraho imbaraga nuko bari barakoze ibyangwa n'Uwiteka kenshi na kenshi ibintu byinshi bitubaho twebwe nk'abantu biterwa nuko twanga kugendera mu mabwiriza no mu mahame y'Imana icyatumye rero abanzi babo babagiraho imbaraga icyatumye abanzi babo baba batinya abanzi babo nuko Imana yari yarabahanye ibahana mu maboko y'Abamidiyani iyo tugiye gusoma tubona Abamidiyani babagizeho imbaraga imyaka 70 niko Bibiliya yerekana icyo gihe Abisirayeli batangira kwihisha mu buvumo mu bihanamanga by'imisozi ndetse no mu bihome kuko batinyaga Abamidiyani ariko igihe kigeze Abisirayeli bamaze iyo myaka yose batangira gutakambira Uwiteka ndashaka kugira ngo mvugane nawe wowe uri nkurikirana yuko igihe cyose ukoze ibyangwa n'Uwiteka Uwiteka araguhana aguha ahabanzi bawe amaboko bakakugiraho imbaraga nicyo cyagihe usanga abantu benshi bari mu bibazo abantu benshi bari mu marira abantu benshi bakora ibintu bakabona ntabwo bigenda buri kintu cyose dukora ubuzima bwacu twebwe nk'abantu nta wundi tubukesha Imana iyo twaretse Imana bisa nkaho nayo ituretse ariko yo ntabwo ibituretse ahubwo iratureka kugira ngo irebe icyo twishingikirijeho ko kidafite imbaraga kenshi na kenshi ibyo twishingikirizaho byinshi ari amafaranga ari ubwenge bwacu ari ugutera imbere kwacu ari byo dukora ndetse duha umwanya munini cyane kurusha uko duha Imana umwanya n'ibintu bifite igihe bifite garanti n'ibintu bibasha gushira ariko ikintu gikuru
dukwiriye kumenya n'Imana kurusha ukuntu twishingikiriza ku bindi bintu byose. Muri iki gitondo yo ndagira ngo nkwibutse yuko hari birashoboka uyu munsi nawe kuba ubona ni nkaho Imana yaguhanye, ubona ni nkaho Imana yagutaye, ubona ni nkaho Imana yakuretse. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko Imana ntabwo yigeze kureka, ahubwo usubira inyuma wisuzume. Birashoboka kuba nawe warakoze ibyangwa n'Uwiteka kandi wari ufitanye isezerano n'Uwiteka, kuko Abisirayeli bari bafitanye isezerano n'Uwiteka igihe Imana yabakuraga mu gihugu cya Egiputa mu maboko y'Abanyegiputa, ikabarwanirira ku banzi babo aho bagendaga baca hose, ikabaha igihugu cy'Abamoni. Yarababwiye iti ntimuzigere mwubaha cyangwa muramya Imana yabanyiri iki gihugu Abamoni. Ni ukuvuga Imana n'Imana ifuha, n'Imana idashaka yuko uyibangikanya n'ikindi kintu, n'Imana yifuza yuko igihe cyose umutima wawe wahora uyiriho, n'Imana yifuza kuyiramya, n'Imana yifuza kuyikorera, n'Imana y'amasezerano. Icyatumye abana b'Isirayeli bahura n'iki kibazo imyaka irindwi, abanzi babo bagiraho imbaraga, nuko bari bararetse Imana, nuko bari bararetse gusenga Imana, nuko bari bararetse kuramya Imana, bimika ibigirwamana mu gihugu cyabo. Kandi Imana yarabahanangirije irababwira iti iki gihugu mbahaye ntimuzigere musenga Imana zabanyiri iki gihugu, ahubwo muzansenge jyewe nk'Imana yanyu. Iyo tureba uyu murongo wa karindwi, wa gatandatu n'uwa karindwi, uravuga ngo nuko Abisirayeli bariheba cyane ku bw'Abamidiyani. Bariheba cyane ku bw'Abamidiyani. Birashoboka kuba nawe uyu munsi wihebye ku bw'ibibazo urimo. Ibyo bibazo urimo ni bo Bamidiyani. Izo ndwara warwaye abaganga bakubwiye yuko udashobora gukira, kuri wowe ni bo Bamidiyani. Ubwo bukene urimo, kuba uriho ukora ntibigende, ni bo Bamidiyani. Birashoboka rero kuba ubona ibintu bitagenda, kubona ubuzima bukomeye bikagutera kwiheba uyu munsi. Ariko ndagira ngo nkubwire umuti, ndagira ngo nkubwire igishobora kugufasha mu buzima bwawe uyu munsi, ndagira ngo nkufashe, kuko kwiheba kwawe ntacyo byakumarira. Bibiliya irerekana yuko ko bihebye cyane ku bw'Abamidiyani, ariko bahera ko batakambira Uwiteka. Abisirayeli batakambira Uwiteka. Nta wundi muti ni ugutakambira Uwiteka, nta wundi muti ni ugushaka Imana. Aho kwiheba, haguruka ushake Imana. Aho kwiheba, haguruka usenge. Bibiliya irerekana umurongo wa karindwi yuko icyo gihe Abisirayeli batakambiye Uwiteka ku bw'Abamidiyani, Uwiteka abatumaho umuhanuzi. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire rero yuko uyu munsi Imana yakuntumyeho kugira ngo nkubwire yuko ukwiriye kuva mu ngeso zawe mbi, ukwiriye kureka ibyagutandukanije n'Imana. Simbizi ariko wowe urabizi. Birashoboka kuba warubahaga Imana, ariko wamara kubona ibintu, wamara kubona amafaranga, wamara kubona Imana igukuye hahandi habi, noneho ibintu bigahindura ubuzima bwawe, ugatangira kumva yuko ari wowe wibeshejeho, ugatangira kumva guterana yuko ntacyo bimaze, ugatangira kumva yuko gusenga Imana ntacyo bimaze, ahubwo ugatangira kubona yuko umwanya
ufite ugomba kukoreshamwo ibyawe nta mwanya ufite muri iki gihe abantu uravugana nawe uti kuki utagiye gusenga kuki utagiye guterana kuki utari utagishaka Imana nkuko wayishakaga kubwira nta mwanya mfite wakwibaza mbere ataragera mu rwego yari arimwo mbere atarabona ibyo afite yarasengaga kugira ngo Imana ibimuhe ariko uyu munsi kuko yabishyikiriye kuko yageze mu ijuru rye kuko yabonye ibyo yashakaga arumva yuko gusenga Imana ari ugutakaza umwanya abasenga Imana n'abadafite icyo bakora ariko ndagira ngo nkubwire mwene data inzira uriho ujyamwo ubuzima urimwo uriho urajya kure kandi numara guta Imana na uziheba mu buzima bwawe kuko hari abantu benshi uyu munsi bari mu buzima bugaragara nk'aho bubagoye bageze ahantu ho kwiheba abantu bamwe bariyahura kuko ubwihebe ntabwo ari umugambi w'Imana kwiheba bibasha gutuma wiyahura rero igituma ushobora kwiheba ukirinde mu buzima bwawe Abisirayeli barihebye ndetse batangira gushaka Imana nk'aho batari bayifite Imana yari yabasezeranije yuko batazubaha imana z'Abanyegiputa batazazisenga na rimwe ariko bageze aho ngaho bagirwa amasezerano y'Imana bayavamo bibatera noneho Imana irabahana Imana irabareka abanzi babo bagiraho imbaraga abanzi babo babiba mu gihe kibiba imyaka itangiye kumera abanzi babo bakabazamukana bakabatera abandi bagakwirwa imishwaro bakajya kwihisha kubera abanzi babo ariko nta kindi cyabiteye nuko bari bararetse Imana nuko bari baravuye mu masezerano y'Imana birashoboka na ubuzima urimwo ko biterwa nuko wavuye mu masezerano y'Imana ko biraterwa nuko waretse Imana utagishaka Imana nta mwanya ukigirana n'Imana kera wasengaga Imana kera washakaga Imana ubuzima bwawe bwose wumvaga nta kindi wasimbuza Imana mu buzima bwawe bwose ndagira ngo usabe rero uyu munsi wongere ushake Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo dushake Imana bigishoboka kwibonwa hari igihe ushobora gutakamba ugashakisha Imana bigasa nkaho iri kure yawe ariko ntabwo Imana ijya iba kure yacu ahubwo igihe cyose Imana ihora idushaka Imana ihora idushakisha niyo mpamvu nguko igihe batangiye gutakambira Uwiteka Imana yabatumye muhanuzi umuhanuzi atangira kuyibutsa amasezerano bishi atangira kuyibutsa ukuntu Imana yavuganye nabo nanjye uyu munsi Imana yakuntumyeho kugira ngo nkwibutse ubuzima urimwo birashoboka kubugeza ahantu ho kwiheba ariko Imana ntabwo irakureka nshuti yanjye Imana iracyafite umugambi ukomeye ku buzima bwawe Imana iracyafite umugambi ukomeye ku buzima bwawe niyo mpamvu uyu munsi mvugana nawe ahuri mu byo urimwo birashoboka ko uriho wumva yuko ibintu bikomeye birashoboka ko uriho wumva yuko Imana yagutaye ariko Imana iracyafite umugambi ku buzima bwawe niyo mpamvu uyu munsi ndio nkwibutsa ya magambo icyatumye Abisirayeli Imana ibareka nuko bakoze ibyangwa n'Uwiteka ndagira ngo usuzume inzira zawe birashoboka ko n'uyu munsi nawe hari ibyo ukora Imana idashaka bikaba ari byo bituma bisa nk'aho Imana itakikumva urirukanka hirya no hino urashakisha igisubizo cy'ibibazo byawe ntabwo ubona igisubizo ariko ndagira ngo nkubwire yuko Imana niyo gisubizo cy'ibibazo byawe nkuko yabaye gisubizo ku Bisirayeli batangiye kuyishaka inshuti yanjye birashoboka ko ibyo uri huhura nabyo ntabwo
ari uko Imana yakuretse nk'uko uriho wibwira. Birashoboka kuba ari wowe waretse Imana, kuko umuntu yakoze ibyangwa n'Imana abaretse Imana, abataye Imana, abahisemo guca muri izo nzira. Ntabwo Imana ijya iforcing umuntu cyangwa ngo ihate umuntu ngo akore ibyo ishaka. Ikwereka ibyo ishaka hanyuma ikakureka, ikakurekera ubwo burenganzira. Ni Imana itanga uburenganzira, ni Imana ikwemerera gukora ibyo ushaka, ariko yakweretse ikibi ikakwereka n'icyiza kugira ngo wowe uhitemo. Birashoboka rero kuba ibyo uri huhura nabyo biterwa n'ibyo n'uburyo wanze kugendera mu masezerano y'Imana. Abisirayeli kenshi abanzi babo bagiye babagiraho imbaraga kuko bahitagamo guca mu nzira zitari z'Uwiteka. Na n'uyu munsi ntabwo niko bimeze. Na n'uyu munsi abantu b'Imana iyo bahisemo gutyo bisa nkaho Imana ibaretse kugira ngo bamenye yuko ibyo barimwo bitari byiza. Ntabwo Imana ibangikanywa n'ibigirwamana, ntabwo Imana ibangikanywa n'ubusambanyi, ntabwo Imana ibangikanywa n'ubusinzi, ntabwo Imana ibangikanywa no guterekera cyangwa kujya mu bapfumu, ntabwo Imana ibangikanywa no kwishakishiriza imbaraga. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ntuzishingikirize ku bwenge bwawe cyangwa ku buhanga bwawe. Abantu benshi uyu munsi Imana ibageze ahantu noneho bakibagirwa ko ari Imana ihabagejeje, ahubwo ugasanga barumva yuko ari ubwenge bwabo butumye bagera ku byo bagezeho, barumva ko ari ubwenge bwabo, ari imbaraga zabo zibagejejeho. Ariko nta kintu nshuti yanjye wakwigezaho icyo ari cyo cyose, ntacyo wakwishoboza. Niyo mpamvu mugaragu w'Imana Pawulo yavuze ngo byose tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga. Imbaraga ukoresha wisuzumye ntabwo ari zawe, n'Imana iziguha. Ubwenge ukoresha ntabwo ari ubwawe, n'Imana ibuguha. Bishobotse wakabaye wubaha Imana ukubarara imbere y'Imana ugaca bugufi imbere y'Imana, kuko ntacyo wakwishoboza Imana itakigushoboje. Ubuzima bwawe bwose n'Imana. Niyo mpamvu muri iki gitondo ngira ngo nkusabe yuko ukwiriye kugaruka, ukagarukira Imana, ukongera ukumva yuko Imana ari yo nkuru, ari yibanze mu buzima bwawe. Kuko ntacyo ushobora kwishoboza. Ushobora guhinga imirima ikarumbuka. Ninde se utumiriya mirima irumbuka? Ninde se uzana imvura ikagwa muri iriya murima? N'Imana. Ukwiriye kubaha rero iyo Mana. Ntabwo ari za mbaraga zahinze wa murima, ahubwo Imana ituma bya bindi washyize mu murima ikabiha imvura, ikabiha umucyo, ikabigenera uburyo bikwiriye kubaho, bikageza igihe bikura bikaba byinshi bikarumbuka ugatera imbere. N'Imana yatumye utera imbere, ntabwo ari wowe. Ntacyo rero wakwishoboza. Mu gihe utunze ugashaka amatungo, ukabona amatungo, n'Imana iguha ya matungo. Kandi ibyo byose ukwiriye kubyubahisha mu Imana, na ukubaha Imana, kandi ukumva Imana ari ya mbere muri ibyo byose. Muri iki gitondo rero ndagira ngo nkwinginge, ukwiriye kugarukira Imana, ukwiriye gushaka Imana. Ni ishobora kugufasha ikagukura muri ubwo buzima buburimwo, ndetse ikagushyira hahandi heza. Birashoboka ko wataye Imana nawe umaze kubona ibintu. Noneho uyu munsi Imana irashaka kukwereka yuko ibyo ngibyo urimo uri gukora ubusa. Hindukirira Imana mwene data. Shaka Imana. Abisirayeli bashaka Imana muri cya gihe byari bibakomereye, bagize ubwoba,
bumva yuko byabarangiranye ariko Imana ibatuma mu muhanuzi uyu munsi Imana yakuntumyeho kugira ngo nkubwire ngo iki gihe urimwo iki ibyo urimwo byose Imana irashaka kuyigarukira Imana irashaka kongera kuyambaza kongera kuyiha ubuzima bwawe kongera kuyubaha nkuko wayubahaga hanyuma ubuzima bwawe buzongera buhinduke Yesu ashimwe cyane uyu munsi uri muri ubwo buzima ariko si wo mugambi w'Imana Imana iratekereza byiza ku buzima bwawe kandi Imana irashaka kukugirira neza kandi Imana irashaka kugukiza niba urwaye irashaka kugukiza niba uri mu bibazo by'ubukene Imana irashaka kugukura muri ibyo bibazo nta kinanira Imana byose birashoboka ariko ijambo riravuga ngo ribishobokera bizera ni wizera uyu munsi Imana byose biri buze gushoboka kandi Imana iri huze guhindura ubuzima bwawe ntabwo ukuri uyu munsi biri mu mugambi w'Imana birashoboka ko byatewe nuko waretse Imana nugarukira Imana uyu munsi Imana nayo irakugarukira kandi iratangira kuvugana nawe kandi iratangira gukorana nawe nkuko yakoranaga nawe nkuko yabanye na basogokuruza niko yiteguye kubana nawe nuyiha ubuzima bwawe ndagusaba rero kugira ngo muri iki gitondo wongere uhindure wongere uhindukire wongere uve mu ngeso za mbi wongere ushake Imana wongere usenge Imana wongere wongere ukoreshe ubutunzi bwawe kubwo kubaha Imana ubwo butunzi ufite abantu benshi baratunze nabonye abantu biyahura akishyira mu mugozi agasiga ibintu byinshi agasiga ubutunzi afite ntabwo ubuzima bwacu bushingiye mu byinshi mu bwinshi bw'ibintu dutunze ubuzima bwacu bushingiye ku Mana ndagira ngo nkwibutse yuko hari ugutabarwa Imana yiteguye kugutabara uyu munsi Imana yiteguye kubana nawe Imana yiteguye guhindura ibyo uri kubona bikomeye Imana yiteguye guhindura amateka yawe ariko ni wowe ukwiriye kubanza gutera intambwe utera intambwe imwe iyo igatera 99 gusanga ni Imana y'impuhwe ni Imana y'imbabazi ni Imana y'urukundo iyo uyitakambi yongere ihindura ubuzima bwawe ndagusaba kugira ngo aka kanya tugezemo niba hari icyo uriho wumva niba iri jambo rifashije ubuzima bwawe niba wankurikiranye ugakurikirana aya magambo ukaba wumva ushaka guhindukira ndagira ngo nkusabe umfashe wubahe Imana uce bugufi dusengane nkusengere kugira ngo Imana igire ikikora ku buzima bwawe kuri uyu munsi wa none ndabizi neza yuko Imana hari ikigiye gukora ku buzima bwawe niba urwaye Imana iragukiza niba ufite ibibazo Imana irabigukuramo Imana iri hafi yawe kurusha wowe kutekereza igituma wiheba igituma uri mu rwumva ubwo buzima burangiye nuko haraho wagiye kure y'Imana garukira Imana uyu munsi Imana nayo iteguye kugusanga imbyiteguye kuzana ubutabazi kuri wowe reka dusenge Mana y'ubuntu n'imbabazi ndagusaba data kugira ngo mukure muri buriya buzima arimo dore benshi bararushye bararemerewe bakeneye ubutabazi buturuka kuri wowe ni wowe mutabazi ni wowe Mana yumva kandi gasubiza nkuko wumvise Abisirayeli ukabatumaho umuhanuzi akababutsa ama ibyo baretse akabibutsa uburyo bagutaye Mana nyagasani baguhindukirie warongeye utuma Gideoni kugira ngo umucunguzi hejuru yabo nanu uyu munsi Mana nyagasani ndagusaba kugira ngo ukomeze kwigaragaza data mu izina rya Yesu batabare bagirire neza bana nabo bakure muri buriya buzima barimo bagenderere Mana nyagasani reka imbaraga zawe zibohora teka imbaraga zawe zikiza zibasange ndagushimye kukuri Imana yacu kandi wemeye kubikora kandi ukabikoze ni mu izina rya Yesu Kristo mukiza wacu amen mwene data
ndagira ngo niba wankurikiranye niba wafashe uyu mwanya komeza wizere imana wizeye ni imana yo kwizerwa kandi isohoza amasezerano uyu munsi ibane nawe uyu munsi ikugirire neza uyu munsi gutabare uyu munsi gukize uyu munsi hindure amateka yawe nawe ubone ubuhamya uzahamiriza abandi imana ikurinde imana ibane nawe kandi imana ikwagure yagura imbago zawe mu izina rya Yesu amen murakoze.